Banyamuryango ba RPF mwese muri hano ntore z'umuryango abanyarwanda bose badukurikira ariko nabatumiwe niba bataraba RPF nagira ngo banze mbaramutse. Bayobozi rero inzego nkuru z'igihugu cyacu batumiye muri hano Visi Perezida wa RPF Umunyamabanga Mukuru wa RPF abakomiseri bari hano bayobozi n'abayobozi b'imitwe ya politiki ikorana na RPF n'abashyitsi bandi bavuye hirya no hino. Iyi nama nk'uko byavuzwe ni inama nkuru y'umuryango wa RPF idasanzwe. Nagira ngo nongere ku ndamutso mbashimira ko mwitabiriye iyi nama kugira ngo dusuzume ibyo twiyemeje by'ingenzi gukorera igihugu cyacu dushingiye ku muryango wacu wa RPF. Twese aho twaba duturuka hose mu miryango ya politiki itandukanye cyangwa se n'abatayirimo batari mu miryango iyo ari yo yose ya politiki, uburenganzira bwabo ariko nabo twese hamwe duhurira ku ntego imwe. Intego ari ukwihutisha amajyambere mu gihugu cyacu Abanyarwanda aribo duhereyeho kugira ngo duhindure ubuzima bw'Abanyarwanda. Abanyarwanda batugira abayobozi babo bakaduha icyo cyizere cyo badushakamo gukorana natwe kugira ngo ubwo buzima bwabo buhinduke uko bikwiriye kandi uko bizwi na buri wese. Birumvikana ko nka RPF dushigaje imyaka ibiri gusa kugeza ku Banyarwanda ibyo twasezeranye, ibyo twabasezeranije muri iyi manda imaze igihe badutoreye. Birumvikana rero ko dukwiye gusuzuma aho twavuye muri iyo manda itangira, aho tugeze ubu n'aho dushobora kuzaba tugeze tuyisoza.
tukareba rero ibyo twagezeho ibyo tutashoboye kugeraho tugasuzuma impamvu tukongera mbese imbaraga aho zagaragaye ko zabaye nke ariko iyo ngenda nsubira mu mibare ndeba kuko umuntu agashishoza akareba hari aho ibintu byagenze neza uko bikwiye ariko hari na byinshi bigaragaza ko hari aho twagize intege nkeya kubyita ko twagize intege nkeya ndagerageza kubivuga mu kinyabupfura gusa ngo bitumvikana nabi bikwangiza n'ibindi wenda byaba byaragenze neza ariko nagira ngo hatagira ucikwa no kumva ko iyo akenshi bivugwa ko habaye imbaraga nkeya umuntu abanza no kwibaza izo mbaraga nkeya ariko icyaziteye ni iki ariko hari n'ubwo noneho byumvikana ko izo intege nke zaba zinavuze ko ahubwo ibyakozwe byanakozwe nabi cyangwa bitari byo cyangwa se ibyagomba gukorwa bitakozwe kubera n'imico mibi idakwiye kuba ubundi ituranga aho niho ngira ngo mu nama mu byo turi buganire ibindi bikurikira tuze gufata umwanya twibaze n'ubundi twari byibajije ntabwo ari bwo bwa mbere wenda turabisubiramo nta wabura kubisubiramo igihe cyose biba byagaragaye ko bitagenda neza tugashakisha rero uburyo bwo kurandura imico mibi ituma tudakora neza uko bikwiye kandi mu by'ukuri akenshi tunabishoboye hari n'ubushobozi ahubwo asanga ubushobozi bwakoreshejwe nabi mu nyungu za bake kurusha mu nyungu za rusange z'abantu benshi cyangwa se imico mibi gusa idafite n'uwo yungukira n'uwo yagiyemo iyo mico mibi basanga nawe ubwe umubajije icyo yabivanyemo atajya kuvana mu gukora ibintu neza uko bikwiye azi yari afitiye ubushobozi icyo ari cyo ugasanga cyabuze ntikigaragara cyabikuyemo cyatuma abantu badakora uko ibintu bikwiye ibyo nibyo gutindaho kuko ntacyo tutazi mu byo dukwiye kuba dukora ntacyo tutazi mu byo dufite dukwiriye kuba dukoresha hari ibyo tudafite nabyo turabizi ariko n'ibyo dufite turabizi dukwiye kuba duhera aho igihugu cyacu kiva
aho kigeze aho dushaka kujya nabyo birazwi ndetse buri gihe IRPF abayigize baba bato baba bakuru uko twicaha tuzi intego yacu icyo tunabereyeho icyo twitirirwa kuba RPF ndetse tunasangiye n'abandi batari RPF navuze ko hari abatumiwe hano abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye ndetse bahagarariye indi miryango ya politiki yose turabizi byose tubisubiramo buri munsi buri gihe turabivuga turabiganira buri gihe turinenga buri umwe akabwira undi rimwe na rimwe ntabwo buri gihe tubwirana ukuri ariko turinenga nk'ubu twicaha turinenga ariko kugira ngo hagati yacu umwe azanenga undi amubwira ati sigaho ibyo ukora ntabwo bijyanye n'intego yacu n'intego ya RPF ibyo byo nabyo birabuze ntabwo bikunda kuboneka ariko reka ibyo nabyo biraza gukomeza kuranga ikiganiro uko kiri bukomeze cyangwa ibiganiro bitandukanye muri uyu munsi muri uyu munsi nagira ngo twihe amahoro tu hari ubwo abantu baza mu nama nk'iyi n'uburemere bwayo batekereza gusa aho iri butangirire n'aho iri burangirire ibiri hagati bikikora ariko nagira ngo dufate umwanya tuze kuvuga ibintu uko bikwiriye kuvugwa twara umwanya aho kuganira tureba ku isaha ko biri burangire saa cyenda n'igice nagira ngo mbe mbateguje ko bishobora kurengaho reka njye ku bindi bice nihuta kuko sindi buvuge byose ibindi biraza mu biganiro baduteguriye hari no mu byo baduteguriye hari ibyo ntabonyemo nyine nshaka kuza kugarukaho ndaza kubishyira imbere yanyu tubisubiremo tubiganire cyane cyane bijyanye n'imikorere mibi ariko twanga tugakomeza tukayiteza imbere reka rero nanone nongere mbashimire ku bindi tunyuze mu bihe bitoroshye muri iyi myaka ishize bijyanye n'iki cyorezo cya COVID-19 ariko ubwo nagira ngo duhere no kwibuka abo ngabo cyahitanye mu miryango itari mike bahari abatakaje ababo muri icyo cyorezo nagira ngo tubabwire ko twifatanije namwe hanyuma dukomeze intambara yo kukirwanya ndetse no kwitegura kurwanya n'ibindi ibyo ari byo byose byaba bisa nkacyo bishobora kuzaza n'ejo ubundi ariko nagira ngo mbashimire kuko kuba twarakinyuzemo uko twakinyuzemo byagaragayemo
imikorere mizima abantu myumvire ibyo batari bazi babibwirwa baka byitabira bakabikurikiza harimo ingorane nyinshi abantu barazihanganiye abadafite ibyo kurya bibatunga leta gerageza uko ishoboye ariko ntiyashoboye byose abantu bakiyongereraho akabo baka abandi bakagerageza kwifata neza no muri ibyo bigoranye ariko tukabinyuramo ibyo nagira ngo mbe bashimire rwose agataho ibyakozwe bishakirwa uburyo uko byakorwa biraza kuganirwa ngira ngo mu byateguwe sindi bisubiremo cyane hano turaza kubigezwaho ibijyanye ubuhinzi ubworozi bijyanye n'imari y'igihugu ubucuruzi guhahirana mbere yuko ngera kuri ibyo mu buryo burambuye nagira ngo nibutse ikintu kimwe mu ngorane nk'izi ngizi z'iki cyorezo cyangwa ibindi bimwe duhura nabyo habamo n'amahirwe yo gushobora gukemura ibibazo ku buryo budasanzwe si n'iby'icyorezo gusa ndashaka ko nabishyiraho n'ibindi muzi nabyo ibyo tuvuyemo bijyanye n'umutekano n'ibijyanye na politiki cyangwa imibanire yacu n'ibihugu duturanye twagize icyo cyorezo kubirana na n'ibyo byose bindi tugomba gukemura by'umutekano cyangwa imibanire y'ibihugu bimwe bitatubanira neza kugira ngo rero ibyo byose ntawe uzabibuza kuba kuko ntabwo ari twe tubihamagara ngo bize mu gihugu cyacu cyangwa bidutere ibibazo bindi navugaga harimo amahirwe rero yo kuvuga ngo reka ntange nk'urugero muzi ko iyi mipaka yacu ari uw'amajyepfo wongera ngo ntabwo birafungura neza ariko n'umupaka dufitanye n'igihugu cyo mu majyaruguru ari ubwo byose byafunzwe mu by'ukuri hari n'ibyo mu burasirazuba ari ubwo byafunze ari ubwo umupaka wafunzwe amajyepfo burasirazuba amajyaruguru kandi aho hose niho haturuka byinshi dukeneye dukoresha icyo bivuze rero ni iki mu burasirazuba icyo navugaga muribuka igihe cya covid 19 hari ubwo
abaturanye banatubwiraga ngo ntimushobora no gupima abantu baturuka mu gihugu cyacu bazi wanyu twebwe nta covid dufite bivamo ugasanga hari ubwo yigeze kuba hari makamyo arenga igihumbi n'amagana atanu toye umurongo ibirometero bingahe bidashobora kwinjira kandi huzuyemo ibikoresho twagomba gukoresha bitunga abantu biturutse kuri icyo cyorezo gusa ngo ukuntu mwebwe mu byifashtamo iby'iki cyorezo ntabwo twe tubyemera bivamo iyo ngorane. Amajyaruguru twari dusanga mu kibazo kindi nacyo kikubiyemo n'iby'umutekano. Amajyepfo nuko. Igituma mbizanye ni iki? Igituma mbivuze ni ukuvuga ngo twebwe nk'u Rwanda mu miterere yacu itandukanye n'ibindi bihugu niyo wabyirengagiza icyo kirabikwibutsa ubwabyo kwibutsa ko nta mwaro dufite bivuga ko turi hagati y'ibindi bihugu ibyo bihugu bindi icyo bishatse gukora biragikora twababuza byaba bibi byaba byiza bitugiraho ingaruka rero mu mitekerereze yacu ya buri munsi mu mikorere yacu ya buri munsi niba tudashyiramo gutekereza kuvuga ngo ariko ibi nibiramuka byabaye tuzabaho dute nituramuka twafungiwe amajyepfo amajyaruguru burasirazuba ndetse ubutaha bikaba n'uburengerazuba ni ukuvuga ngo twagoswe bivuze ko igihugu se noneho kizapfa kikarimbuka nk'abantu rero tugomba gutekereza kuvuga ngo ntabwo twarimbuka tugomba kwiyubaka tukubaka ibyangombwa biduha ibyo dukeneye tukabikora ku bwinshi uko bishobotse ntabwo byose byashoboka ariko ibyangombwa ku buryo bwinshi bushobotse ibyo ni ibishoborwa n'abantu batekereza neza batekereza gutyo biteguye guhangana n'ibibazo uko biba byaje uko ariko kose. Ikibanze ni uko ibyo bibazo atari twe byaturukaho kuko ntabwo twakwifuza kwitera ibibazo ariko iby'uko ushobora guterwa ibibazo n'abandi byo bizaba ugomba gukora utekereza ko bizaba ugakora nk'aho bizaba bikagutegura kugira ngo uhangane nabyo ariko ibyo biva mu mikorere nako nimukora nk'abantu bandi badafite ibibazo by'umwihariko nk'ibyo dufite tuzarimbuka niyo mpamvu ibyo navugaga by'imico by'imikorere by'imyumvire tugomba kubisubiramo tukabyumva kuko nicyo duhanganye nacyo duhanganye no kugira ngo tubeho byanze bikunze badufungira imipaka bagira bate tugomba kubaho so nibura tugomba kugira bike bitubeshaho the minimum urugero rumwe kuki
twakwicwa n'inzara cyangwa kuki twagomba guhora tureba guhaha hanze kuki tudakora ibishoboka ku buryo bwo kwihaza tukagera aho dushoboye nyine ibintu byose byabaye bibi tukaba tuzi ngo ibyo dufite si byinshi nk'uko tubyifuza ariko ni bike bishobora kudutunga bikatunyuza muri iki kibazo naho nujya kurangara ukajya mu bindi bidafite agaciro bujya gucya ugasanga bya bindi navugaga byabaye iyo byabaye FPR muvuga igenzi te ijyahe FPR kivuze ni ugukemura icyo kibazo kamwereke ukuntu FPR ifite ibintu idakora ikindi kibazo kijyanye n'ibyo navuze nk'ibyo igihugu cy'amajyaruguru twageranye ibibazo imipaka igafungwa byatumye tubona tumenya tutari tuzi benshi ntabwo twari tubizi ariko no kutabimenya ubwabyo ni icyaha rwose nanjye icyo ndakibaraho icyaha cyo kuvuga ngo n'ibintu dufite hano noneho cyangwa ibintu dushoboye kugira hano abantu baracyambuka bakajya kubishaka ahandi ariko ibigenda biba rimwe bitari byiza hari ubwo bitugirira neza kuko biradukangura nk'ibyo ejo bundi nabwiraga kera ejo nabwiraga abadiplomati nahuye nabo ngira ngo benshi muri hano murabyibuka nigeze kubwira nabwiraga abanyarwanda ariko nabwiriragamo n'abanyafurika hari abari bahari mbaza abantu twari twagize Rwanda Day bimwe twita Rwanda Day baza abantu ndabaza ariko mwaje hamute ubwo baraho barambwira diaspora mwaje muri diaspora mute ababivugaga bari nk'ijana mbajije icyo kibazo bacisha make hatangira gusubiza nk'icumi kuko abandi uko bagiyeyo uko babaye diaspora ntibizwi ntibyumvikana ndababwira nti rero uko muri aho kose ibyo nta rugo ndibwirwe mbijyamo ntabwo ari urubanza ariko mujye mumenya ko aha muri ntabwo ari iwanyu banyiraho aho bazashakira bazabakubura uzi gukubura ukajugunya yes that was in 2015 or 16 sinibuka neza ariko hagomba kuba hari abari baraha babyumvaga ndetse icyo gihe mu bantu bari bahari harimo abantu b'abanyamahanga ariko b'abanyafurika baravuga bafata ijambo barangije baransaba ngo ariko ngo twebwe batwihereye kuza tukabirwanda ndabwira nti nimuze kandi nagira ngo mbabwire ko bamwe baje
ntabwo baje gusa n'abantu bafite ubumenyi bafite ubushobozi bafite ibyo bakora hano ubu ngubu na barabakubuye muri iminsi ubwo benshi muri abo navugaga babandi 90 kwijana ryijana bagiyeyo babeshya nta nicyo bakora batunzwe ngira ngo hari ibyo babahahariwe baratunzwe barabatunze barabagaburira babeshya ko hano ntawuvuga ntawuhumeka ntawinyagambura politiki ya FPR ikandamiza abantu yamaze abantu bica abantu ijoro n'amanywa kwaricyo bahunze ahantu hatari demokarasi bagiye hari demokarasi okay bazabakubura ziko jugunya hanze byateye kangahe ntabwo mubizi ko bariho bakubura bariho bakubura twe bahunze tukabwira ngo nimuze muze tubakire bagiye baduhunze bagiye aho bavuga b'ibitangaza barangije barabakubura babura aho bajya rero RPF ubundi ko nari nzi ko icyo bivuze ari ukwiyubaka ari uguhangana n'ibibazo ari imyumvire mizima ari imyumvire ikorera u Rwanda igakorera akarere igakorera Afurika igakorera ikiremwa muntu igaha agaciro mbere na mbere ihereye ku Munyarwanda intege zacika zite twajya mu bindi dute hari byinshi abantu bagomba kujya mu bindi ariko kugera aho uhera naho ngaho ugomba kugera aho uhera ibyo bibazo rero tuzakomeza guhangana nabyo ariko ntabwo ari imvugo gusa ntabwo dukwiye kubivuga gusa dukwiye kubigaragaza ku duhana hanyuma rero abandi ugasanga ubwo naje kumenya ndabaza nsanga ku mipaka yacu hari aho amashuri amavuriro ndetse ugasanga n'amaduka asanzwe acuruza isabune acuruza inzembe acuruza isukari acuruza ntayahari abantu bagafata urugendo bakava mu Rwanda bakambuka umupaka kujya kubishaka hakurya y'umupaka n'abana b'ishuri amashuri twubaka dukwiriye kuba twubaka amavuriro abantu baragomba kwambuka ubwo burangare ntabwo ari ubwa RPF bigeze kubaha urugero aha ngaha
abana bishuri ijana nabangahe umunsi umwe bakambuka bagafata umurongo bakajya hakurya y'umupaka ngo kugira ngo bari bagiye gushaka yo ibijyanye na nko kwivuza cyangwa iki barambutse ishuri ntiribizi umuyobozi w'ishuri ntabyo azi cyangwa se arabizi ariko ntacyo bimubwiye bagiye gushaka service bagiye gushaka ibyo bakeneye hakurya y'umupaka dufitiye ubushobozi in fact ubwo bushobozi bari bagiye gushaka hakurya bwa banje hano mu Rwanda nubushize nabyo bamwe bari hano nawe babwiye ubushobozi bwabanje hano mu Rwanda bwakorewe hano mu Rwanda ariko abana bavuye mu ishuri barigendeye ngo bagiye gushaka ibyo ngibyo hanze hakurya y'umupaka noneho bakajya no gushaka n'imirimo abaturage bagafata inzira bakajya gushaka imirimo hakurya y'imipaka imirimo yo guhinga yo kugira gute ibyo mwumvaga bakubita abantu bica abantu baza bakajugunya ku ruhande rwacu bakubise abanyarwanda bose hafi ijana ku ijana babaza ubundi wagiye kugira gute ati nagiye gupagasa upagasa iki ati nagiye gushaka imirimo kuki hano ariko itaboneka iyo mirimo wabaza icyo bamuhemba yagiye hakurya n'icyo bamuhemba kiri hano aramutse ashatse ku kazi hano nta nubwo ayo hakurya arutayo yabona ari hano ariko yambutse kuki abayobozi bari hano b'inzego z'ibanze abayobozi bose kuzamura kugera kuri ba minisitiri n'abandi kuki kibatakibona nk'ikibazo bakwiye guhagarika twananiwe kubaka amashuri twananiwe kubaka amavuriro se kuri ho dushyira bikeya dufite se kugira ngo abo baturage babone ibyo ngibyo ejo bundi muri kabineti nabwiraga prime minister n'abandi aba baturage bafata inzira bakagenda bakambuka imipaka ndetse bakazakubitirwayo bakicirwayo bashaka y'ubusa ubusa babona na hano ndabaza kuki natanze urugero aba bantu ba environment barebana n'ibidukikije nabo bata niba mubona abajya basohoka mu gihugu bagenda mu ndege iyo urebye hasi ukabona amazi ukwasa inyanja imigezi ukwasa afite irangi rimeze gute urabona ureba Nyabarongo cyangwa ubona undi mugezi ukagira ngo ni umuhanda w'ibitaka ntushobora kumenya ko ari amazi yarahindutse yabaye ibihogo byabaye kuvuga ngo ubutaka bwose bw'u Rwanda burajya muri ayo mazi bukajyayo bugiye
tons and tons and tons and tons. N'ubutaka bwacu burigendera. Umva kubaho uburyo bubihagarika. Usibye ubutaka bugenda, birica n'iyo migezi. Birica muri iyo migezi no muri ayo mazi. Hari bimwe bishobora gukorwa tuzi. Bifata ubwo butaka. Hari ibijyanye no terracing. Right? Terracing mu Kinyarwanda ni terraces ni ngo ni amaterasing narinzi ko nashaka i Rwanda ijambo rya terasi no mu Kinyarwanda ni terasi ni uburyo bw'indinganire bufata ubutaka bubutagenda sibyo muzadushakira ijambo ryabyo ariko ni ibyaje hanyuma ubanza tutari tubizi ngo tubifitemo ibintu byo kurwanya isuri hari guca ingazi hari uguca ariko ngira ngo mwumvise ibyo nashaka ndabaza abaturage bambuka bajya gukora mu ntoki mu mirima y'abandi bangana uko bangana kuki tutashaka uburyo bakora ku kazi tukabahemba even nka leta tukabahemba kuki ariko nabyo ntabwo bizabura abakomeza kugenda kuko ego mumenye ibintu bikorwa ariko abayobozi badakurikirana batagera hari abo bafata binjirana ibintu mu gihugu rwihishwa kugira ngo batagira imisoro bishyura cyangwa amahoro mu bafatwa mu banyura izo nzira bashobora no kugwamo haba harimo abikoreye ibintu bitanahozwa cyangwa se bidafatirwa imisoro ariko urumva ni umuco gusa wo gukora ikintu nabi unyuze no mu nzira nziza ukambukana ibyo byambukana ntawe gukoraho ariko agomba kunyura inzira itariyo nka bya bindi umuntu asiga akazi hano akajya kugakora hakurya usibye ko haba hagiyemo ko ashobora gutakaza n'ubuzima bwe dushobora rero guhindura iyo mikorere ndibwira ko mu nzego za leta ariko byose bigomba guturuka mu myumvire yacu nk'abayobozi n'imikorere iyo ngiyo nibwo twagabanya ariko rero icyo twize nanyuze mu nzira ndende nshaka kuvuga ubwo kubera ibyo bibazo twabonye twagize byatumanye abantu bibuka ngo hari ibyo twagomba gukora mureke tubikore ubwo ari n'abikorera nabo ku giti cyabo ubundi bakabaye bumva ko bakwiye kubitekereza batangira gutwara utuduka mu baturage aho batajyaga bagera kugira ngo noneho bya bintu bigereyo za minisiteri zitagira nazo zitamenye ibibazo zikwiye kuba zikemura batangira kwibuka ko hari amashuri akenewe muri ibyo byaro
byegereye imipaka. Abajyanye n'uburezi bivuga ko aho ngaho hakwiye kuba hari amashuri. Bigenda bikorwa. Uko twibukijwe n'ibibazo twagize mu gufunga umupaka, hanyuma abantu bagiye kureba bavuga twajyaga hakurya kugira gutyo kubera ko hano nta bihari, cyangwa se byaba bihari bikaba ari uko ari umuco. So abantu batangira kubaka ubushobozi, ibintu bimwe byavaga hanze bitangira gukorerwa hano. Niba byari ibyo kurya abantu bajya guhaha hanze, batangira gutekereza kubihinga hano cyangwa kongera gutubura ibyo twakoraga. Ariko ubwo tugombye kwibutswa n'uko habaye ikibazo, hanyuma rero harangiza hakaza ibindi. N'uyu munsi mbona ripoti z'abapolisi, igice kinini cy'ibyo byinjira abantu birirwa abapolisi bamishana n'abantu ni ibikize, ni Kanyanga waragi nayo ugasanga niyo wabarasa Kanyanga baraza, ariko barazana Kanyanga kubera ko nta muntu burya n'umuntu wese ucuruza ni bibi, nuko baba bifite umuguzi. Ikintu cyose kigurwa kiracuruzwa, niyo cyaba ari kibi niyo cyaba ari cyiza. Kanyanga bakaba Kanyanga, then ubundi ugasanga bafashe abantu baraho bafite byinshi bakeneye, uvuga uti noneho niwe byo bazana, ugasanga tons and tons z'ibintu bya hari chemicals zitwika abantu. Ufite n'ikibazo nabwo nenze ko muri RPF twakigira abantu batwika imibiri yabo kugira ngo base nk'abazungu. Kandi biri dangerous, biri unhealth. Njya mbisoma berekana ko bitera abantu indwara zitanoroshye. Ugasanga nibyo barimo bara, ukagira ngo wenda bazanye isabune cyangwa bazanye amata y'abana cyangwa bazanye bikoreye ibintu. Ariko ubwo nuvuga ngo hano hari consumers, ubu priority ikaba kwitukuza. Ariko rero hari abagira ibyago bashaka kwitukuza, bakaba umuhondo, bakaba icyatsi kibisi, bakaba ugasanga umuntu asigaye asa n'umukororombya, kandi ubwo arakoresha ibintu bibi. Ibyo se nabyo ni RPF? Ibyo nabyo ni imbaraga dukoresha muri ibyo, amafaranga dukoresha muri ibyo yadufashije gukemura ibindi? Ndavuga n'abantu ku giti cyabo. RPF ubundi inatubwira no kuba ntimukiyange uko muri. Hariho ibintu byongera ukuri bikarushaho kuba byiza, bikarushaho kuba mwiza, birahari nabyo, ariko bitaguteye ibindi bibazo.
kuba kugera ku rwego dukwiriye kuba uko turi tukabadenzaho ariko binyuze mu nzira ubundi RPF ibyo yarabyigishaga niyo philosophy ya RPF niyo ideology ya RPF ni ukuba erega niyo muba muvuga dignity muvuga n'ibyo kwemera ukuri ahubwo ukakugera kwiza kurusha kuko birashoboka buriya iyo dusukura mago yacu hariho hose ubusukura ikintu kiraho kiriho ukigira cyiza kurusha uko kimeze n'umuntu rero ashobora kuba atyo ashobora kwisukura ukaba byiza birenze uko wari umeze ariko ugomba no kugira aho ugarukira twagiye rero dukemura ibyo bibazo by'abaturanyi navugaga muri iyi minsi ngira ngo murabibona ariko ari isomo nize igihe cya twari dufitanye ibibazo n'abandi bantu nabo twakemuye ibibazo bigenda neza muribuka kera dufitanye ibibazo n'ibihugu bimwe byo mu Burayi rwose duhangana nabyo ndetse byaje kuvamo nyine igisubizo ariko wabonaga abantu bamwe baraho baraye bari bugende bari buhunge urwo rugamba batarwifuza ndetse bakumva ngo hari akantu kakozwe ubwo ariko kandi byose turabisobanura buri munsi turayote ntabwo ari ukuvuga ngo hari ibyo batari bazi cyangwa icyo ariko ukabona ariko ukabona baraye bari buhunge bari buve ku rugamba bakagenda ndetse haba havuze akantu kamwe gusa ukabona abantu biruhukije bigasa nk'umuntu wari urambiwe cyangwa wari ufunzwe iyo umurekuye ashobora no guhitana urukuta agenda rero mujye rwose mumbabarire mujye mu niha gaciro ntimugase nkaho uri ku rugamba uri ku rugamba ucisha amacyo ugategura ugahanganuka menya uko bigenza naho naho kubura aho ushukuye abantu bakugarura ushaka kugenda naho ujya ntibagushaka ariko urashaka ku ntabwo ubwo uri ku rugamba waruvuyeho kera ahubwo uri kuri uriya ruhande rundi ariko umuntu wiyubaha umuntu umenya icyo ashaka wamenya no kugiharanira washaka no kugiharanira banyuze ibintu mu buryo kuko Rwanda wowe nanjye dufite icyo turi cyo tutagomba kuvaho kubana tukabana kwanyumva nkakumva wankorera wangirira neza nkakugirira neza byose hari ikibazo kirimo ariko umuntu kugushaka kukugira igikoresho cye cyangwa inyungu ye erega wowe ukaviramo ukabyemera ntabwo ari RPF nta nubwo ari u Rwanda ubundi abanyarwanda nzi ko ibyo mvuga ariko bakwiye ko bameze ubundi abanyarwanda
baharanira kwigira bashaka kwigira bikaba bike bike byiza bike byabo hanyuma intambara ikaba kubyongera kubitubura kugira ngo tugire byinshi byiza ntibikomeza ari bike byiza bikaba byinshi byiza biragenda neza rero ugereranije ari hano mu gihugu ari hanyuma hari aho dufite abasore n'inkumi abana banyu abavandimwe banyu bari muri za misiyo hirya no hino Mozambique Central African Republic ari n'ahandi nk'ahabiri agiye kuza ariko byose ni byose ni bijyanye n'imyumvire yacu n'imikorere yacu nk'igihugu kandi birimo n'inyungu nyinshi ahubwo nuko mwinanirwa gusa naho ubundi harimo inyungu z'ubuhahirane z'imikoranire itandukanye byungukira abanyarwanda twirirwa tubwira abikorera bacu nabo bagira intege nkeya kwikorera babifashe literari bivuze ngo kwikorera ni nko kwireba gusa wowe ku giti cyawe ngira ngo kwikorera ubundi byashaka kuvuga ni abikora ni private sector yes private sector ubundi abantu barakora urikorera nyine kuko ni wowe inyungu zigeraho ariko burya inyungu ziboneka kubera ko hari ibyo wagejeje ku bandi iyo yari byinshi nibwo wunguka abikorera bacu rero ntimugafate inyungu ntoya ku giti cyawe gusa ibindi by'uko hari wabitubura cyangwa wabigeza ku bandi bantu ngo bibungukire nabo ukagarukiraho ibyo nahoze mvuga kare ni nka ibintu bimwe binakorerwa hano bitageraga ku mipaka kuki ubikora atatekereza kuvuga ngo ntabwo isoko ryanjye ari muri uyu mujyi gusa isoko ryanjye rikwiye kuba mu gihugu hose rikwiye no kubigeza mu yindi mijyi bitwara Musanze nkabitwara Huye nkabitwara Rubavu nkabitwara Karongi nkabitwara Nyagatare nkabitwara ahantu hose kuki wavuga ngo yewe ndakorera hano gusa mu mujyi ukwiye kuba utekereza utyo niyo mpamvu rero ibintu bitanageragayo kandi muri aha ngaha mufite ibyo mucuruza ibyo rero byo gukorana n'ibindi bihugu mu buryo dukorana bifitemo amahirwe menshi mukwiriye kuyahagurukira mukayavanamo inyungu hari n'igihugu kinini cy'igituranyi duturanye nacyo amajyaruguru burengerazuba majyepfo burasirazuba bose ni abaturanyi tugomba kubana nabo neza tukahahirana hanyuma noneho rero imipaka urumva ko yagutse Mozambique ari Central Africa ejo Benin ejo ahandi gutyo ariko kubera ko hari ubushobozi twagiye twiyubakamo bushobora gufasha ibyo bihugu dukoranye nabyo neza ejo bundi Congo Brazzaville bityo aho kugira ngo muhunge mujya i Burayi kujya babahanya n'amadorari ijana buri kwezi cyangwa nibyo mushobora kuyakorera hano
Mu minsi iri imbere tuzagira inama nini cyane hano y'umuryango wa Commonwealth ibihugu 55 cyangwa na 5 cyangwa iki hano tuzaba dufite abantu benshi cyane harimo n'ibikomangoma ntabwo wapfa kujya hariho hose ariko bazaza hano ubwo rero tuba twiteguye kubakira kandi kubakira neza ariko nabyo reka mbanze mbanenge muzabakira mute muzabakira dufite amahoteli meza dufite byiza ariko mwe ntimuyageramo ayo mahoteli muyajyamo amahoteli yanyu mujye muyageramo murayazi muyageramo muyasangamo iki muyasangamo iki nimureke tuvugishe ukuri imikorere yanyu yo muri ayo mahoteli services zirimo nimwe mwenyine abanyarwanda mushobora kubyemera mukabana nabyo nta wundi muntu wabyemera nimwe gusa ubwo nabyo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo ubwo ndabivuga ni ikibazo gikomeye kandi mwanze guhindura tubivuza nabyo imyaka myinshi serivisi zo mu mahoteli yanyu ni mwebwe abanyarwanda gusa n'amaresitora ni mwe gusa mushobora kubyemera mukabana nabyo bigasa nkaho nta kibazo gihari bagiye kubamenya rero bazaza ari benshi bagiye kubamenya je hari ubwo njya muri ayo mahoteli ejo bundi hari aho natwaye umushyitsi umuyobozi w'igihugu wari wagendeye hano ariko ngira ibyago rero kuko ndabibona bikanyica nkapfa nyine ariko mwe nigeze kubaho urugero kera twagize inama ya National Dialogue niyo turi mu nteko baraza ubwo batumiye abantu benshi nk'uku hanyuma barangije batuzanira rero lunch dufate ifunguro haje za ambulance zitunda abantu zibatwara bari hano murabyibuka hari abari bahari murabyibuka biriya se ubisobanura ute erega nijye wagombye erega kuzamura ijwi nkabaza n'abandi ariko ubanza harimo n'abayobozi icyo gihe batwaye erega sinzi niba mubyibuka hari abayobozi b'inzego nkuru batwaye mu bitaro bazize ibyo bamaze kugaburirwa ariko kuri abo ngabo nk'abayobozi nkamwe byababayeho rwose amuhape
ariko ibari mu byanabagaho gusa ntibibe ku bandi ba kuko ubwo rega bo baraho bari biteguye kwishyura gusa cyangwa bari banishyuye ariko bwacya mukajyaho ngaho babazaniye ibyo byabishe mugasubirayo kongera ukarya wavayo ukongera ugasubira mu bitaro wishyuye no complaint nothing okay nta uvuga nta ni ibintu kuri mwe bisanzwe cyangwa ukinjira ahantu ikamara isaha yose umuntu akaza aho kubaza urashaka iki ukamubwira akagenda yamara isaha akagaruka harya washakaga iki wavuze gushaka iki akabaza undi hanyuma wowe harya wari wambwiye ngo iki ubwo umaze isaha wicaye aho ngaho ukamusubiza nuko ukongera ukahamara indi saha bakaza bakaguha bakakuzanira rero noneho ibintu ubusa ariko bubi akakuzanira ku isahani bakakuzanira ubusa ariko nabyo wa erega ibi mbabwira ndabibabwira kuko hari inama twigeze kugira hano nayo yazanye abantu benshi muri aba ba minisitiri bari baraho bari baherekeje bagenzi babo na za delegations zirimo ba perezida babagejeje ku airport bataha delegations nk'ebyiri eshatu zitandukanye zigenda zibwira abari babaherekeje ariko ngo u Rwanda twarukunze kweri uziko nta gihugu turabona kimeze nk'u Rwanda ngo ariko ngo ntibikagere kugufungura babibwiye aba baminisitiri bamwe baraha ntibikagere kugufungura bibi bike ariko kwishyura umurundo w'amafaranga nababwira ibyavuzwe n'abari baje mu gihugu hano abo baminisitiri barabizi ariko hari aho mwari mwumva bashoje intambara bagira ngo bikemuke ni hehe mwari mwumve rimwe na rimwe n'aba bashinzwe bya tourism aba ba RDB n'abandi keretse iyo nabahamagaye nabyumvise nk'ibyo nkarwana nabo ariko bakagira batya uwo munsi cyangwa ukurikiye baka hanyuma ariko icyumweru gikurikira uruviri rugashiramo gasi gashiramo uhozongeruka nimumbwire ikibazo dufite ni iki aho ngaho Claire ushinzwe RDB n'abandi bari hano give me a hint of what this problem is ndashobora kurangira na meya w'umugeri hano nawe umbwire ibintu byuraho mwicara mukaba comfortable u Rwanda mwaru erega ntabwo rukiri u Rwanda rwonyine ni u Rwanda rufitanye isano n'ibindi bihugu byinshi naho standard zabo mwebwe izanyu muzizamura ryari kreya nyakubaha chairman ibyo ngira ngo ikibazo cya service delivery kwanza ibyo mvuga nibyo cyangwa sibyo nibyo cyane nyakubaha wari warabyumvise ntubyumva
turabyumva turanabireba turabiganira kunago bicemuka Burundi ngo tuvuge ko byaracemutse Burundi ikibazo ni iki nyakuri president ikibazo nuko nkuko mwabivuze nago tugira consistency yo gukemura ikibazo kugira ngo twumve ko gukemura ikibazo nago ari giye gito cyangwa igiye twabiganire gukemura ikibazo biguma kuba umuco cyangwa culture yacu buri gihe kandi nago ari amahoteli gusa cyangwa twese nk'abanyarwanda abantu bajya mu mahoteli wa client tukwanga service mbi bakumva ko nago ashobora kwishyurwa hari service mbi ariko nitwemere kwishyura amafaranga ndetse n'abantu banyira za hotel owners of hotels nabo bakabona ko niba uri owner hotel ufite hotel ugomba kwanga service mbi ukasaba mukorana nabo ko batanga service nziza n'abanyarwanda bakora akazi kumva ko akazi na kintu gifite akamaro ku buzima bwawe niba udakora service nziza ntaguzishyurwa nagomza abone abakiriya benshi n'amafaranga menshi muzabona bigagira ingaruka ku buzima bwawe cyangwa n'ubushobozi bwawe cyangwa n'amafaranga n'igihugu bikagera noneho kwangiza izina ry'igihugu nibyo nyakubahwa perezida wa Repubulika abantu bakagenda bakavuga ko u Rwanda byose ni byiza keretse serivisi bisaba rero nyakubahwa perezida wa Repubulika ko twese yaba abakozi bo muri leta abakiriya bajya mu mahoteli abakozi bo mu mahoteli owners aba hoteli twese duhagarare ducamo imbaraga nyinshi cyane twange serivisi mbi okay clear you are right ibivuga nibyo ariko ko tubivuze kenshi ntihagira igihinduka twagira dute kundi kuko ibyo byose uvuze nibyo kandi biranavugwa buri munsi ariko kuki nta gihinduka nyakope za republika ni consistency tuvuge ibintu nako tubikurikira buri munsi no consistent actually you are consistent kuko you have consistent very bad service ni yo consistency mufite gusa yes mufite umuco mubi uri consistent so tugire dute mwebwe bandi muri hano tugire dute ariko icyakorwa niba kuko ibyo byose biriho ariko namwe nta consistency mufite abakwiye ababishinzwe ku buryo bw'umwihariko ngo n'abandi babunganire byo kubikurikirana kubikurikirana mbese wasanga mu by'ukuri umuntu atabujuje ibyangombwa kubera ko mugomba gushyiraho uburyo bubikurikirana bimenya ngo umuntu hari isuku hari iki byose ejo umuntu yakomeza mukamubwira funga mujya mubikora se hari ubwo mwarimu wabikora atari uko mbabwiye so consistency uvuga wowe kuki utayifite meaning ndakuvuga wowe nk'umuyobozi ariko n'abandi bose ntawe ufite consistency y'ibyo ariko kuki mutayigira iyo consistency kuki itabaho nyakubahwa tugomba gushyiramo imbaraga kurusha tukarakara bihagije kugira ngo tubikemure kurakara byiza ariko kurakara nabi byica nyirabyo naho kurakara neza bivuze ngo ntiwemeye iki kintu kandi ugiye kugira icyo ugikoraho ibyo nakubwiraga njye nagusuye kabiri gatatu nkwereka ibintu udakora neza kurakara kuzima ni uko mbivanamo kukubwira ngo funga nabwira ngo funga kugeza igihe uzakorera ibintu bifite urwego biriho ruzima naho mwe ushobora kujyayo ukarakara kereya bakarakara karira tongana ariko wakoze ibyo yakoze ukamusigaho ngaho ukigendera erega agahinda ni we kica undi barakomeza agahabaje bamenyereye kwakira ibyo babahaye byose meya
mwebwe urakara ryari murakoze nyakora chairman ibyo muvuze nibyo koko natwe turabibona ndetse nahagaragara intege nke turi gukosora ubu nuko natwe tujye muri ubwo bugenzuzi nko mubivuze ari standards zigomba kugenderwaho ariko kabona turazibona nkaho biri nomo nk'ibisanzwe rwose ntacyo yes sir na makosa twarabibonye kandi turi kubikosora harimo no guhana nibyo kuko utese wahanye bangahe muri cyo mwerekeshize wahanye bangahe Your Excellency nicyo cyemezo dufata wasangaga harimo intege nke hakabaho gutinda gufata nk'ibyo byemezo bihana binakosora ni ikibazo mufite ikibazo kibazo kigiye kuba ikinkomoko abanyarwanda tugiye kuba abantu gusa bibera mu bintu kapfu bibi ariko ukabana nabyo ubu niko tugiye kumera cyangwa niko turi umwakwemera niko ni muri nk'abanyarwanda nka RPF ubu niko muri muri abantu babana n'ibintu bibi mu gacece erega abantu bakajya ahantu bakabaha ibyo bibi bakavayo bijujuta mu gitondo bagasubirayo No, something must be done. Hari bigomba gukorwa byanze bikunze. Okay, reka byo tube tubicumbikishije nanone tubona umwanya w'ibindi byinshi. Ariko ari mukwiye kujya mudatwara umwanya munini wo kumva ibintu uko bikwiye kuba biri kuko muranabiziga nta kintu gishya mbabwira cy'umuco cy'imikorere byose murabizi ariko nimwe mukwiriye kwisuzuma mukireba ibindi rero hari ibindi by'imico mibi imico mibi reva mu maresitora ikajya mu mago ikajya mu bintu imico mibi tuyishakaho iki kandi tuvuga tukabivuga ku mugaragaro ariko yagera mu bikorwa tukora ibintu bibi ukagira ngo na RPF niba ariko se ko hari imiryango nk'iyi imaze imyaka myinshi kurusha ya RPF twebwe dufite tumaze imyaka ingahe RPF imaze imyaka ingahe SG mirongo itatu n'itanu hari abasore bari hano n'inkumi ba mirongo itatu n'itanu ubwo uba ukiri muto ubundi so hari imiryango rero yo ifite za mirongo itandatu imyaka mirongo itandatu mirongo inani mirongo icyenda ijana njye rero hari ubwo najyaga nkeka nkavuga ngo ariko RPF imaze igihe kinini irashaka change irashaka kwivugurura ikajyana n'igihe abantu ngira ngo byagezeho abantu barakwama ariko nakwibuka ko dufite imyaka mirongo itatu n'itanu gusa navuga ariko se abandi bafite za mirongo itandatu mirongo inani ko bakora ibintu twebwe ba mirongo itatu n'itanu gusa tugasa nk'aho tumaze imyaka ndagira ngo mbe ndecyaho ibindi nshaka kubabwira ndaza kubabwira mu zindi topics mu biganiro bindi bigiye gukurikira
kano umwanya ntwayo ni munini bihagije ariko byari ngombwa ntabwo nge nazahango mbabeshye ngo mbasomere diskuru gusa nziza hanyuma ngende numvaga nanjye ngomba kwinigura gatoya nka songera ngo vice chairman n'abandi ngira ngo twafata iminota mike y'abantu bakinanura hanyuma tukaza tugahangana ku bindi bigiye gukurikira